Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Turagushima Yesu. Haleluya, turakwamamaza Kristo. Oh, haleluya, turavuga kuri Imana. Oh, haleluya, turaguhamya. Oh, haleluya, turavuga ko uhambaye. Haleluya, turavuga ko usumba byose. Oh, haleluya, turavuga kuri nyiribihe. Oh, haleluya, turavuga ko nta uhwanye nawe. Oh, haleluya, turavuga kuri Imana nyamana. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Turirata gukomera kwawe. Oh, haleluya. Turirata imbaraga zawe. Oh, haleluya. Izina ryawe ni ryamamare. Oh, haleluya. Izina ryawe ni rishyirwe hejuru. Turamamaza gukomera kwawe, turamamaza imbaraga zawe. Witwa ndiho, turamamaza icyubahiro cyawe. Witwa ndiho, turamamaza imirimo y'amaboko yawe. Oh, haleluya. Turakuramya, turagushima, turakwamamaza, turavuga ko ukomeye, turavuga ko uhambaye. Izina ryawe nirishyirwe hejuru, izina ryawe niryamamare. Oh, haleluya, haleluya. Uri umunyembaraga, uri umunyamaboko, urakomeye, urahambaye. Izina ryawe niryamamare. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Oh, haleluya, himbazwa. Oh, haleluya, amamara Kristo. Oh, haleluya, izina ryawe nirihimbazwe mwami. Oh, haleluya, haleluya. Uri Imana y'inyambaraga, uri Imana y'inyamaboko, urakomeye data wa twese uri mu ijuru. Oh, haleluya, izina ryawe nirihimbazwe. Turirata gukomera kwawe, turirata imirimo y'amaboko yawe, turirata icyubahiro cyawe, turirata uburyo turwanirira, turirata imbaraga zawe. Oh, haleluya, kuko turi kumwe, turatsinda, turanesha, ntituvogerwa. Oh, haleluya, turavuga kuri Imana, turavuga gukora ibikomeye, turavuga guhangura ibyananiranye, turavuga kuri Imana nyiribihe. Oh, haleluya. Izina ryawe nirishyirwe hejuru, izina ryawe niryamamare. Oh, haleluya, haleluya. Nawe uhwanye nawe mwami, nawe uhwanye nawe nyakubahwa, nawe uhwanye nawe byiringiro bizima. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Singizwa, amamara, shyirwa hejuru. Oh, haleluya, singizwa, amamara, shyirwa hejuru. Oh, haleluya, uko nawe uhwanye nawe mu mbaraga. Nawuhanye nawe mu mbaraga, nawuhanye nawe mu butware, nawuhanye nawe mu cyubahiro, nawuhanye nawe mu gukiza. Oh, haleluya, himbazwa mwami, amamara Kristo. Oh, haleluya, ukuri nyiribihe byose, nta yindi mana ihwanye nawe. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Turagusingiza, turakwamamaza. Oh, haleluya, turavuga kuri Imana ikomeye. Oh, haleluya, haleluya. Turavuga ngo mwami, ongere wamamare mu buzima bwacu. Oh, haleluya, wamamare, ugaragaza imbaraga zawe, ugaragaza icyubahiro cyawe, ugaragaza ubutware bwawe, ugaragaze kuri Imana. Oh, haleluya, kuko data wa twese uri mu ijuru, nta kikunanira na kimwe. Turabihamya, nta kikunanira. Turabihamya, uri Imana. Turabihamya, urakomeye. Turabihamya, urahambaye. Izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe niryamamare, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Haleluya, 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 amen. Imana yacu rero ikomeze kwamamara no gushyirwa hejuru. Oh, haleluya, haleluya. Imana yacu ikomeze kwamamara, ikomeze gushyirwa hejuru. Oh, haleluya, kandi gukora kw'amaboko yayo gukomeze kuganza mu buzima bwacu, gukora kw'amaboko y'Imana yacu. Oh, haleluya, gukomeze kuganza mu mibereho yacu. Haleluya, mu byo dukora. Haleluya, mu mihamagaro yacu, muri buri kintu cyose.
Hallelujah, hallelujah. Imana yacu rero ishyirwa hejuru cyane. Turacyashima Imana, turacyayamamaza, turacyayivuga ibigwi, turakoresha Zaburi ya gatanu, umurongo wa cumi na gatatu. Halleluya. Zaburi ya gatanu, umurongo wa cumi na gatatu. Bibiliya iravuga ngo kuko uzaha umukiranutsi umugisha w'iteka, uzamugotesha urukundo rwawe nk'ingabo. Halleluya. Iri jambo riragaragaza yuko Uwiteka aduha umugisha. Iragaragaza yuko Uwiteka atwitaho. Iragaragaza yuko Uwiteka ari Imana itugota, ikatugotesha umugisha. Halleluya. Ikatugotesha urukundo rwe, akatugotesha urukundo rwe. Halleluya. Ngo bikatubera nk'ingabo idukingira. Halleluya. Imana yacu rero niyo kwizerwa cyane, ngo ni Imana iduha umugisha, ngo kandi Imana itugotesha urukundo rwayo, ni Imana itugotesha urukundo rwayo nk'ingabo. Mu rukundo rw'Imana twaratsindishirijwe, mu rukundo rw'Imana twaracunguwe, mu rukundo rw'Imana yatwongeye iminsi yo kubaho. Halleluya. Ni byinshi rero twabonera, twavuga tubonera mu rukundo rw'Imana. Halleluya. Turabyatura rero tuvuga ko ari Imana iduha umugisha. Tunavuga ngo ino tariki iba itariki yo guhabwa umugisha, tuvuga ngo iki cyumweru kiba icyumweru cyo guhabwa umugisha n'Uwiteka. Halleluya. Tuvuge ngo ntazajya ikindi kituzenguruka uretse urukundo rw'Imana ruduhesha ibyiza. Halleluya. Zaburi ya gatanu, umurongo wa cumi na gatatu. Halleluya. Ntihazagire ikindi kituzenguruka uretse urukundo rw'Imana ruduhesha kurama, ruduhesha ibyiza. Halleluya. Mwami Yesu Kristo, turakwamamaza, turacyamamaza izina ryawe ryera, turacyamamaza izina ryawe rikomeye. Turavuga ngo mu izina rya Yesu uhimbazwe, ukuri Imana iduha umugisha. Halleluya. Mu mutima we nta kindi kirimo, iyo dutekereje ni ukuduha umugisha. Halleluya. Uri Imana itugota, uri Imana iturinda, uri Imana itugotesha imbabazi zayo, uri Imana itugotesha ubutware bwayo, uri Imana itugotesha ubuntu bwayo, uri Imana itugotesha urukundo rwayo nk'uko ijambo ryawe ryabitubwiye. Zaburi ya gatanu cumi na gatatu, uri Imana iduha umugisha, kandi uri Imana itugotesha urukundo rwawe. Halleluya. Turabihamya, turabyamamaza. Halleluya. Turavuga ko uri Imana iri mu ruhande rwacu, izina ryawe nirihimbazwe. Halleluya, halleluya. Uri Imana nyamana, uri Imana ikomeye. Halleluya. Uri Imana rero iduha umugisha. Turamamaza tuvuga ngo iyi tariki itubere itariki y'umugisha, tubibonesha amaso yacu. Halleluya. Tubonesha amaso yacu duha umugisha. Halleluya. Tubyumvisha amatwi yacu duha umugisha. Halleluya. Halleluya. Uduhagarike ku musozi w'umugisha. Halleluya. Utwinjize mu mugisha. Halleluya. Uri Imana nyamana, uri Imana ikomeye, uri Imana idasanzwe, izina ryawe ni ryamamare. Halleluya, halleluya. Erega ntawe uhwanye nawe, erega uri umunyembaraga. Erega ntawe uhwanye nawe, izina ryawe rirera. Halleluya, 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 halleluya. Ino tariki itubere itariki y'umugisha. Halleluya. Tubona utuzahura, tubona uduha umugisha, tubona uduha umugisha w'amahoro, tubona uduha umugisha wo kwaguka, tubona uduha umugisha wera wa Isiraheli. Halleluya, halleluya. Yo gutunga, tubona uduha umugisha wo gutunga, tubona uduha umugisha wera wa Isiraheli wo kugira imibiri itagira indwara. Himbazwa. Uri Imana nyamana. Tanga umugisha kuri ino tariki, tanga umugisha mu buzima bwacu, tanga umugisha. Halleluya. Muri iki cyumweru tanga umugisha kukuri Imana. Halleluya. Duha umugisha muri iyi myaka tugezemo. Halleluya. Tanga umugisha mu mibereho yacu, tanga umugisha. Halleluya. Ingingo z'imibiri yacu zibe nzima, imyuka yacu mizima, imibereho yacu isobanutse. Halleluya. Imibiri yacu mizima. Turavuga ngo tanga umugisha. Halleluya. Zaburi ya gatanu, umurongo wa cumi na gatatu, ngo Uwiteka Imana iha abakiranutsi umugisha. Halleluya. Uduha umugisha,
uhomugisha intambwe zanjye, uduhomugisha, uhomugisha amaboko yanjye n'ibiganza byanjye, uduhomugisha, haleluya, uhomugisha umwami w'abami amazina yanjye, haleluya, nk'uko ijambo ryawe ribigaragaza, turaguha icyubahiro, turavuga ko ukomeye, turavuga ko uhambaye, haleluya, wowe nyir'ibihe umunyembaraga, wowe nyir'ibihe Imana ikomeye, wowe nyir'ibihe Imana idasanzwe, uduhomugisha. Oh hallelujah, wo kubona ibyiza. Oh hallelujah, ijambo ryawe ryatubwiye mwami ngo utugotesha urukundo, ongera utwambure ubushwambagara, utwambike umwambaro mushya kubwo urukundo rwawe. Oh hallelujah, ibyadutsindaga nibyongere kudutsinda ubwo urukundo rwawe mwami, ibyatubohaga nibyongere kutuboha ubwo urukundo rwawe mwami, ngura tugota ukatugotesha urukundo rwawe. Natwe mu izina rya Yesu turabyamamaza ko nta kindi kizatuzenguruka uretse urukundo rwawe ruduhesha ibyiza, nta kindi kizatuzenguruka uretse urukundo rwawe ruduhesha kurama, nta kindi kizatuzenguruka uretse urukundo rwawe rudusaturira ijuru. Oh haleluya, umwe rwatumye uduha Kristo. Oh haleluya, oh haleluya, haleluya, urukundo rwawe turarwamamaza, urukundo rwawe turaruhamya. Oh haleluya, haleluya, urukundo rwawe turaruvuga. Oh haleluya, haleluya, urukundo rwawe mwami Yesu Kristo turaruhamya. Oh haleluya, oh haleluya, tugotesha urukundo rwawe, twuzuza urukundo rwawe. Oh haleluya, mu rukundo rwawe tuneshe, dutsinde, twaguke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya, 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 amen. Oh haleluya, turakoresha rero amaraso ya Yesu Kristo tweza imibiri yacu. Oh haleluya, turakoresha amaraso ya Yesu Kristo w'i Nazareti tweze, tubohore imibiri yacu. Oh haleluya, tweze imibiri yacu, tweze imyuka yacu, tweze, haleluya, amaraso Yesu Kristo kweza no kubohora. Oh haleluya, imibiri yacu, imyuka yacu, ubugingo bwacu. Oh haleluya, nk'uko ijambo ry'Imana ribigaragaza mu Befeso 1:7, kw'amaraso ya Yesu Kristo ari amaraso yaducunguye, yego, ariko kandi ko ari n'amaraso yeze ibyaha, akadukuraho ibyaha, tukababarirwa ibyaha. Oh haleluya, turakoresha rero ayo maraso y'umwana w'intama w'Imana twiyuhagire. Oh haleluya, mwami Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, haleluya, mwami Yesu Kristo w'i Nazareti, nonaha turakoresha amaraso yawe, ndagotomera ayo maraso yawe mwami, abahora ubuzima bwanjye, abahora ingingo z'umubiri wanjye, abahora umwuka wanjye, abahora amarangamutima yanjye, abahora ibitekerezo byanjye, amaraso ya Yesu. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, amaraso ya Yesu Kristo. Oh haleluya, oh haleluya, amaraso yawe meza. Oh haleluya, abahora ubuzima bwanjye, abahora umwuka wanjye, abahora ingingo z'umubiri wanjye, anyeze amaraso yera kandi yeza, anyeze mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amaraso yera kandi yeza, anyeze ankureho umwanda, amaraso yera kandi yeza, ambohore. Oh haleluya, bohorwe n'amaraso yawe. Oh haleluya, ingingo z'umubiri wanjye. Oh haleluya, zibohorwe n'amaraso yawe, umwuka wanjye ubahorerwe mu maraso yawe, ibitekerezo byanjye bibahorerwe mu maraso yawe, nongere kubahorwa mu maraso Yesu Kristo. Oh haleluya, ariko kandi nongere kwezwa muri ayo maraso, ibyaha byanjye bimirwe bunguri n'amaraso Yesu Kristo, umwuka wanjye ubahorwe, ibyaha byanjye bimirwe bunguri n'amaraso Yesu Kristo, ubugingo bwanjye ubahorwe mu izina rya Yesu Kristo, ibyaha byanjye bimirwe n'amaraso Yesu Kristo, ingingo z'umubiri wanjye zibahorwe. Oh haleluya, nongere kubahorwa, nongere kwezwa, nongere kubaturwa. Oh haleluya,
amaraso ya Yesu abahora ubuzima bwanjye, amaraso ya Yesu abahora umwuka wanjye, amaraso ya Yesu anyeze antunganye, uko ijambo rye ribivuga muri Abefeso cyo cya 27 aratubwira ngo amaraso yawe ni amaraso yera, ni amaraso atweza, ni amaraso atubohora, ni amaraso atubatura. Oh haleluya, amaraso ya Kristo, amaraso mazima, amaraso abatura, amaraso yera atweza. Oh haleluya, ayo maraso abahora ubugingo bwanjye, ayo maraso yeza ingingo z'umubiri wanjye, ayo maraso ankureho ibyaha, ayo maraso amenagure buri mbaraga yose yanyoboraga. Oh haleluya, ya kamere mbi, amaraso Yesu Kristo ambahora imbaraga mbi yajyaga inyobora ikamfata mpiri. Oh haleluya, amaraso Yesu Kristo abahora ubugingo bwanjye, anyeze. Oh haleluya, antunganye, ambahore cyane mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Dushaho kwezwa, dushaho kubahorwa muri ayo maraso Yesu Kristo. Icyo Satana ndega, oh haleluya, kimirwe bunguri mu maraso Yesu Kristo. Ibyaha bintontora, bimfata mpiri, binyanduza, binkubita hasi, binyambura ubusabane n'Imana, bimenagurwe mu maraso ya Kristo, maze nongere kwezwa no kubahorwa. Akanwa kanjye kezwe n'amaraso ya Yesu Kristo, ururimi rwanjye rwezwe n'amaraso ya Yesu Kristo, ingingo z'umubiri wanjye zezwe n'amaraso ya Yesu Kristo, ibitekerezo byanjye byezwe mu maraso ya Yesu Kristo. Oh haleluya, turavuga ngo mwami Yesu. Oh haleluya, oh haleluya, turavuga ngo mwami Yesu, amaraso yawe adutunganye cyane. Ibyadufataga mpiri menagurwe, ibyadufataga mpiri bimenagurwe, ibyadufataga mpiri bimenagurwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, haleluya, uri Imana y'inyamaboko, uri Imana ikomeye, uri Imana ibohora, uri Imana itabara. Oh haleluya, haleluya, nta uhwanye nawe, uri umunyembaraga, nta uhwanye nawe, uri umunyamaboko, nta uhwanye nawe. Oh haleluya, izina ryawe nirihimbazwe. Oh haleluya, haleluya, izina ryawe nirihimbazwe. Yo haleluya, izina ryawe nirihimbazwe. Oh haleluya, izina ryawe nirihimbazwe. Oh haleluya, amaraso yawe meza adukureho umwanda, adukureho icyo Satani yahagararagaho akadufata mpiri, ibirego bye, ibyaha, imivumo, umwanda, umuntu uko by'ikuzimo, byose menagurwe n'amaraso ya Yesu Kristo. Twongere kwezwa no kubahorwa mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya, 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 amen. Mwene Data, amaraso ya Yesu arushaho kukweza, kugutunganya, kukubohora, kugukuraho umwanda, kukuvuganira imbere y'Imana mu kirere cy'umwuka. Ntugaragarweho n'umugayo, ahubwo mu kirere cy'umwuka ubone Imana ikubohora cyane. Haleluya, kandi ubone amaraso y'umwana w'intama w'Imana arushaho kukweza, kugutunganya, kukubohora mu izina rya Yesu. Haleluya, turashimiye Imana rero yaduhaye Kristo ngo atubambirwe. Turashima Kristo wemeye kudupfira, turashima ayo maraso ye atubohora, atweza, atubatura. Oh haleluya, Imana yacu ishyirwe hejuru. Haleluya, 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 amen, haleluya. Oh haleluya, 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 nari mvuze ngo amaraso Yesu Kristo akubonekeho nonaha, tukumvane amakuru y'ubutsinzi. Imana yacu ihimbazwe. Oh haleluya, amaraso Yesu Kristo akubonekeho aho uri hose, tukumvane amakuru y'ubutsinzi. Haleluya, Imana yacu rero ihimbazwe. Turacyasenga Imana. Oh haleluya, nonaha rero hari imbaraga nshaka turwana nazo, nk'imbaraga ebyiri zikomeye, ariko Yesu azirusha gukomera. Yesu wacu azirusha gukomera.
Haleluya. Haleluya. Ikintu cya mbere ndashaka yuko twiyambura imbaraga zidufata mpiri tugahora mu bintu bimwe bidahinduka. Tuvuge subwo turazita gutera, ariko ukuntu nabyumvaga nu urumva dufite amasezerano y'Imana, udufite amasezerano y'Imana nge nawe, kandi tura umunsi ku wundi uko umunsi ushize umunsi ku wundi tujya twumva dukomeza tuba dushaka gukomeza. Ubundi uko umunsi ushize twakagombye kuba dutera intambwe twinjira mu masezerano, ariko ntago ariko bimera, ahubwo dusanga twizengurukaho. Yes, umwuka udutera kwizengurukaho, ibihanda bidutera kwizengurukaho. Haleluya. Ndashaka ko tumenagura imbaraga zidutera kwizengurukaho, ubuzima bwa bukure ku ruziga rwa Satani. Haleluya. Imbaraga zigutera kwizengurukaho, haleluya, ku ruziga rwa Satani. Turatuvuga ngo inzira Satani yatrashije imbere y'ibirenge byanjye, uti ndayisiba, ago ngomba kwizengurukaho, ngo ngume mu bidahe, ngo ngume ahantu hamwe mu bintu bidahinduka bitera umutima wanjye gukamuka. Imbaraga, uwo mwuka, igihanda cyoherejwe mu buzima bwawe kikagufatira ahantu hamwe, umunsi ugashira, undi ugakurikira, itariki ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, ya kane, ya gatanu, ukagira ngo urimo uragenda, kumbi urizengurukaho, ukabona ukwezi kurashize nta gihinduka, ukabona ukundi kurashize nta gihinduka. Oh my God. Tugiye kumenagura igihanda cyadutumweho, cyafatiriye ubuzima bwacu, tugahora twizengurukaho. Uranyumva neza? Iyo mbaraga reka tuyitere, tuyitandukanye n'ubuzima bwacu, kwizengurukaho. Ibaze iby'Imana akubwiye ukuntu bingana, uretse n'ibyanyuze mu bahanuzi n'ibitwanditseho muri Bibiliya, nabyo ni byinshi cyane, ariko duhera mu bintu bimwe gusa. Umuntu aratera intambwe ikaba ari akantu gato cyane, ni nko gutseta ibirenge, kandi nabwo ugasanga ni bya bindi, ni bwa buzima bumwe, ni ya mibereho imwe, ibintu bidafite umugisha nyawo wuzuye. Haleluya. Imbaraga rero dutera kwizengurukaho, ntitwinjire mu mugisha wuzuye, tugiye kuyitera, tuyimenaguza inkota, tuyambure ubuzima bwawe. Haleluya. Tuyiyambure, tuyimenagure inkota y'umuriro w'Imana, tuyimenaguze inkuba, turabanza tuyitumire inkuba y'Uwiteka Imana, tuyimenagure. Haleluya. Niturangiza tuyimenaguze inkota y'umuriro w'Imana, ugende uyivana mu buzima bwawe. Haleluya. Reka dusenge zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. None hanjye senga, ndatera mbaraga yampagurukiye, wagihanda we cyampagurukiye, kintera, kinyeganyeza, kikantera kwizengurukaho. Mena urakubaho kwa, mena gura imbaraga za, mena gura icyubahiro cyawe, mena gura intebe ya, mena gura gukora kwa, mena gura imbaraga za, ndakwibohoraho. Mu izina rya Yesu wagihanda, nagutumira inkuba y'Uwiteka Imana nyiringabo, mena gura ndakwasa, ndagusandaza, urarekura umwuka wanjye, urarekura amazina yanjye, urarekura ingingo z'umubiri wanjye, urandekura mu izina rya Yesu. Wacyuka kikuzimu we, kintera kikantera kwizengurukaho, itariki ku yindi nkagira ngo ndagenda, nkagira ngo ndi kwinjira mu by'Imana yasezeranyije, ariko ntazashiduka ndi ku ruziga rwa Satani. Wagihanda, wambaraga ikuzimu, mena urakubaho kwawe, mena uri imbaraga zawe, mena ura strategies zawe, mena uri igicaniro ukomokaho, inkuba y'Uwiteka Imana ikurimbure, igusandaze, ndekurwe, mbohorwe mu izina rya Yesu. Sinzongera kwizengurukaho, ndabyanze,
uwo mwuka mubi wajya guntera nkagira ngo ndakomeye, nkagira ngo ndakomeza, ahubwo nizengurukaho ndawutera no mera ora mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh, haleluya, usohore ku maboko yawe, mera ora ndawubohora ku maboko yanjye. Oh, haleluya, amaboko yanjye usanga adatera imbere, ahubwo ahora yakira ibintu bimwe bidafututse. Na mera ora umwuka mubi wo kwizengurukaho, mera ora iminyururu yawe yarifasha amaboko yanjye, mera ora ndayicagaguzi inkota y'umuriro w'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Oh, haleluya, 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 mbohoke, bohora ibiganza byawe n'amaboko yawe mwene Data, menagura icyo cyuka cyadufataga miri. Oh, haleluya, menagura izo mbaraga, menagura icyo cyuka kikozemo, menagura ubwo butware bwa Satani, menagura ingingo z'icyo cyuka, menagura umutwe wacyo, menagura amaboko yacyo, menagura ndacagagura iminyururu y'icyo cyuka cy'ikuzimu cyari cyarafashe amaboko yanjyera, menagura iyo minyururu tuyibohore ku maguru yacu, menagura iyo minyururu y'icyo cyuka cy'ikuzimu ndayicagagura ku maguru yanjye. Oh, haleluya, sinkizengurukeho, ndabyanze guhora nizengurukaho, ngarukaho natangiriye, nongera ngarukaho natangiriye, nongera ngarukaho natangiriye, ibyo ndabyanze, menagura mu izina rya Yesu Kristo izo mbaraga, ndatura impinduka, ndatura gukomera, ndatura gukomeza mu izina rya Yesu Kristo. Oh, haleluya, ukuri umunyembaraga, kukukomeye, kukuhambaye. Oh, haleluya, navuga ngo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh, haleluya, icyuka kintera kwizengurukaho ndakirimbura, gisohore mu bitugu byawe, gisa n'ukigobotora, ukivane mu bitugu byawe, icyo cyuka kikuzimo, uvuge ngo ntabwo ndi ndogobe y'uburushi. Oh, haleluya, uvuge ngo ntabwo ndi ndogobe iheka abazimu. Oh, haleluya, numva ari nk'icyuka gituruka mu miryango, muri gakondo, muri nkomoko. Oh, haleluya, twiyambure uwo muzimu ututera kwizengurukaho, tugiye kumukura mu bitugu byacu, duhakane twebwe ngo ntabwo turi indogobe z'uburushi, twebwe turi indogobe zitwara Kristo. Oh, haleluya, umuzimo umenagure, zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, menagura uwo muzimo uturuka mu maraso mvukamo, wari waransengereje, wakicara mu bitugu byanjye, akavuga ngo ntacyo nzageraho ngo niwe unyoboye. Mera ora umuzimo ndawiyambura, mera ora umuzimo umutererano, mera ora umuzimo wahagurukijwe n'ibicano by'abagome, ukomoka mu bisekuru byanjye, ukomoka amaraso, mera ora umuzimo ndamuvana mu bitugu byanjye. Oh, haleluya, sa n'uko nkumura ibitugu byawe umuture hasi, uvuga ngo ndakwigobotora ndakumenagura, zina rya Yesu Kristo kurana imbaraga, menagura ndakwigobotora uwo muzimu ndamwigobotorana, menagura izo mbaraga, haleluya, menagura iyo minyuka, menagura ubwo butware bwa Satani, menagura izo mbaraga, uwo muzimu wari uri mu bitugu byanjye, ntabwo ndi indogobe y'uburushi, ndakwihakana, ndakurimbuza inkota y'umuriro w'Imana, ndakwiyambura, va mu bitugu byanjye, va mu mugongo wanjye, menagura kubaho kona, menagura gukomera kona, menagura imbaraga zabona, menagura ubutware bwana, menagura amategeko yari warashyizeho, menagura kurava mu bitugu byanjye. Haleluya, menagura amategeko yagushyiragaho, umenagura ubutware bwe, umenagure gutoteza kwe, tubyiyambure, menagura gutoteza kwawe ndakwiyambura, menagura ubutware bwawe ndabwiyambura, menagura imbaraga zawe ndaziyambura, menagura izo mbaraga, menagura ubwo butware bwa, menagura icyo ayo mategeko ya, menagura mu izina rya Yesu ndasandaza, n'igicano kiguhagurutsa
muri ukika gushyira ku buzima bwanjye ndakwigobotoye urava mu bitugu byanjye ndakwigobotoye urava mu buzima bwanjye ndakwigobotoye urava mu mibereho yanjye ndakwigobotoye mera urava mu bitugu byanjye oh hallelujah ndarekurwa none hanjye isenga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti hallelujah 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 amen mwene data uwo muzimo ugutera kwizengurukaho yicishwe inkota y'Uwiteka Imana nyiringabo uhinduka umudendezo duhinduka umudendezo oh hallelujah duhinduka umudendezo natura ngo duhinduka umudendezo natura ngo duhinduka umudendezo natura ngo duhinduke abumudendezo natura ngo duhinduke abumudendezo oh hallelujah ndatura ngo duhinduke abumudendezo oh hallelujah ntabwo turi ndogobe zuburushi oya ahubwo turi ndogobe zitwara Kristo oh hallelujah n'icyubahiro cy'Imana oh hallelujah ibitari byo turabyanze ibitari byo turabyihakanye ibitari ugutwara Kristo n'icyubahiro cye turabyihakanye nitwemera kuruha nitwemera kuba abacakara mu izina rya Yesu Kristo oh hallelujah nitwemera kuba indushyi turabyanze turamena turabyihakana izo mbaraga zive mu migongo yacu kandi zive mu bitugu byacu oh hallelujah duhinduka umudendezo muri Kristo Yesu oh hallelujah kwizenguruka turabyanze kidutera kwizenguruka turacyanze turamenagura izo mbaraga mu izina rya Yesu hallelujah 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 amen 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 oh hallelujah hallelujah icyuka kidutera kwizengurukaho ni gitsindwe mu izina rya Yesu turacyakomeza rero tugiye gusibanganya inzira Satani yari yatrashije urwo ruziga uruziga rw'imibereho Satani yari yaratrashije uruziga rubi turarumenagura iyo nzira turayisibanganisha amaraso ya Kristo oh hallelujah ariko mero ko tubikora nyuma y'iryo sengesho reka turebe nimba hari abantu bafite ubuhamya tubwakire abantu nka batatu cyangwa bane twandikira ubuhamya bwanyu hanyuma tubwakire tubone gukomeza gusenga hallelujah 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 igihanda kidutera kwizengurukaho gitsindwe ubuhamya bwanyu ndabona rwa awanditse aravuga ngo ngo nayuye ntura umubi imana ikomeze kubohora undati nasenze nayura cyane nzana n'amarira thank you jesus undati ngize umuriro mu birenge n'uburyaryate intambwe zose zibahorwe undati dutera icyo cyuka ndayuye cyane bahoka ndati tumenagura icyo cyuka mbize ibyuya byinshi bahoka icyo cyuka uwo muzimu agomba kuturekura umuzimu duhoza mu bintu bimwe kandi bipfuye ndati dutera iriya mbaraga tuyikura mu bitugu numvise imbeho nyinshi mpita nsepfura ndayura ohoka ntikagiraho itura mu buzima bwe mu izina rya Yesu haleluya undati nanjye ndayuye cyane nzana marira ntura n'imibi imana ikubohore kurushaho oh hallelujah uriya muzimu rero watwicaraga mu bitugu atsindwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti oh hallelujah uriya muzimu watwicaraga mu bitugu amenagurwe mu izina rya Yesu Kristo tujye gusibanganya rero urwo ruziga rw'umwanzi Satani wihakana gute nabwo njyewe nyura mu nzira Satani yatrashije oh hallelujah ndabona ari umuntu wanditse ati ngize umusonga mu jisho ry'iburyo kozamo muhanduza ukuremo iyo mbaraga mbi undati dusenga narutse mbira ibyuya ibitugu birakira sohora na gaz imana yacu ihimbazwe oh hallelujah tugero gutera Satani tusibanganye uruziga yadushyizeho tubohore ibirenge byacu tubohore amaboko yacu kibohore hallelujah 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 ndacyasenga zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti
Oh, hallelujah, Satan, turagutera. Mena urakubaho kwawe turakwigobotora. Mena urwo ruziga wadushizeho, urwo ruziga rumeze nk'akazitiro tugenda twikaragaho, tugaruka mu bipfuye, nta terambere, nta kwaguka, nta gutumbagira, rekada, ahubwo tubona ibyacu bizamba, cyangwa duhora ku rwego rumwe, haba mu gusenga, haba amavuta y'Imana, haba mu butunzi, haba mu kugira inshuti, mbese mu bintu byose byarivanze, duhora twizengurukaho, ariko nonaha. Aleluya. Mera urwo ruziga rwa Satani twari duhagaze ha. Mera urwo ruziga rwa Satani twe duhagaze tura. Mera urwo ruziga rwa Satani twe duhagazeho inzira waciye Satani ukayicira intambwe zanjye ukavuga ngo sinzakomeza imbere ngo ahubwo nzajya mara nizenguruka. Mera urandayisibanganisha umwuzure w'amaraso Yesu Kristo nayo. Mera urandayisibanganisha umwuzure w'amaraso Yesu Kristo na mera kuri yambaraga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ako kaziga, ako kazitiro unabarizwagamo ndakamenagurisha umuriro w'umwuka wera, kandi iyo nzira ndayimenagurisha umwuzure w'amaraso Yesu Kristo. Ntabwo nzahora nizengurukaho, ndabihakanye. Ngenda wo gukomera no gukomeza, ngenda wo gukomera no kwaguka, ngenda wo gukomera no kugirirwa neza n'Imana. Mera kora izina rya Yesu. Ako kazitiro nagasibanganya ku birenge byanjye imbere y'intambwe zanjye nagasibangana. Mera kora izo mara, mera kora ubwo butwara, mera kora mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, oh haleluya, turamenagura izo mbaraga, turamenagura izo mbaraga, turamenagura izo mbaraga, turamenagura izo mbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Satani abagukorera mwe mwaradushyize ku kaziga, duhora twizengurukaho tukageraho tukinuba tukitotomba, tukumva imitima yacu guyisare, tukumva turakamutse tura mera kora turigobotora izo ngoyi. Oh haleluya, rero tugiye kuzitura tugisenga turazitura intambwe zawe. Urabukunkumura amaguru yawe uvuga ngo iminyururu yari mfatiye kuri uruziga rubi rwo kwizengurukaho, mu bazimu, mu mwanda, mu bidafite umumaro n'ibindi byinshi cyane, uti iyo minyururu ndayicagagura kunkumura ukuguru kwawe mu izina rya Yesu Kristo. Ndakunkumura amaguru yanjye yombi, kunkumura, uti ndatoraguritse iminyururu yamfatiraga ahantu hamwe nkahora nizengurukaho. Ni iminyururu akenshi bari iminyururu y'uburushi. Oh haleluya, mera kora izo mbaraga, kunkumura, kunkumura, kunkumura amaguru yawe, kunkumura amaguru yawe abohorwe, kunkumura amaguru yawe, kunkumura, kunkumura cyane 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 yombi, kandi amaguru yawe yombi mu izina rya Yesu. Kunkumure mu izina rya Yesu, kunkumura, kunkumura, kunkumura mu izina rya Yesu Kristo, kunkumura mu izina rya Yesu Kristo, kunkumura amaguru yawe yombi. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mera kora duturaguritse iminyururu yari dufatiriye ngo kugira ngo tudacika umwanzi, ngo ahubwo duhore dutsikamiye mu bubata bwe no mu bucakara bwe. Uyu munsi turakwigobotora, turaturaguritsa iminyururu yari ifashe amaguru yanjye, kuguru kw'iburyo, kuguru kw'ibumoso, turabituraguritsa, turaturaguritsa, turaturaguritsa iminyururu. Mera kora turagurike tubahorwe mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya, tubahorwe nonaha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nonaho rero turacyakomeza dusenga, ndumva ngo dusenye indaro, indaro yaboheraga ubuzima, yabohewemo ubuzima bwawe, indaro yabohewemo ubuzima bwawe. Indaro, indaro ni akazu baterekeragamo bubakiraga abazimu. Uwo muzimu uduteza kwizengurukaho tumwamagane, ariko reka tunamusenyere indaro ye tuyitwike. Yaba yubatse muri iki gihe, yaba yarubatswe kera, ikaba irekarama ngo kuko itagifite indaro ngo izajya igenda mu bitugu byacu, tugiye kuyitera. Senga mu izina rya Yesu, ukoresheje umuriro n'inkuba, mera kora mu izina rya Yesu indaro y'abazimu bo mu muryango wawe. Mera kora
specifically indaro batuje mu buzima bwanje bakavuga ngo nzaba indogobe y'abazimu nabyibahoraho na mera kuronka mubi wikuzima mera kuronka mubi wikuzima mera kuronka mubi wagenzaga ubuzima bwanje wagatuma nizenguruka iyo ndaro kan nyikubitishije nkuba pita mera kuranda isambura ndayisukamo muriro ndayitwika ndayikongora ihinduka ivu mu izina rya Yesu ndakuramo ubuzima bwanjye njyewe ntabwo ndi igitambo cye cy'abazima mera mu izina rya Yesu singomba gutura mu mwanda mera kuri yo ndaro ndayisamburana n'uwayubatse mera kuri yo ndaro ndayimenagura n'amagambo bayatuyeho batamu ubuzima bwanjye mera kuri yo ndaro mu izina rya Yesu Kristo ndakuramo ubuzima bwa amazina njye n'umwuka wa mera buranetandukanya nayo sindo kuba mu ndaro y'umwanda haleluya njye ndo kuba mu mucyo wa Kristo mera kuri izo ndaro mera kuri izo ndaro ndazitwika nazikongora ubuzima bwanjye bahorwe muri izo ndaro zo mu bisekuruza byanjye muri izo ndaro zubatswe n'abakorera shitani bo mu maraso yanjye duhuje amaraso mera kuri izo mbaraga mera kuri izo ndaro mera kuri izo ndaro zitwika mera kuri nakureye ubuzima bwa mera kuri izo ndaro nakureye ubuzima bwa nonaha mu izina rya Yesu oh haleluya tubahorwe imyuka tubahorwe amazina tubahorwe mu izina rya Yesu ingingo z'imyaka zibahorwe mu izina rya Yesu tuvanwe mu muhanda mubi w'icyorezo cyitwa kwizengurukaho mu izina Yesu Kristo w'i Nazareti haleluya haleluya amen tubahoke mwene data tubahoke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haleluya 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 tubahorwe oh haleluya tubahorwe oh haleluya tubahorwe oh haleluya tubahorwe oh haleluya haleluya Imana turero ikomeza kutweza no kutubohora mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haleluya amen ya haleluya twajya ngo turebe nimbara n'umufite ubuhamya mu bwandike vuba cyane cyane ariko hanyuma dukomeze dusenga nawe indaro bamuritse mu buzima bwawe turazisandaje mu izina rya Yesu tugukuyeyo turasibira iryo tegeko ntago ro gutura mu ndaro oh haleluya Imana yacu ihimbazwe araba bafite ubuhamya vuba vuba abari gutera haleluya Imana ibaho umusha ariko ube muretse gatoya kugira ngo mbashe gusoma message. Aruwa unyandikiye ngo pastor kwayura byanze guhagarara urabihagarikira iki reka ibyo byuka bitumuke oh haleluya undati duko nk'umuntu amaguru ncitse intege cyane ngira umuriro mu maguru no mu mutwe bohoka akagira ibikwambara n'ibigutsikamira mu izina rya Yesu ndati mbere yo gusenga ibitugu byandyaga ariko ndumva meze neza cyane thank you Jesus undi ngo duko nk'umuntu amaguru natuzima ibibiri bohoke mu izina rya Yesu undati ngo dutangira gusenga nafashwe nibitotse ntaze aho biturutse ariko ubu ariko dusenga biragiye mitanayura birashize Imana ihimbazwe ndati twikunkumura numvise mbohotse mu bitugu nahora ndemerewe cyane Imana ihimbazwe undati ngitangira gutera icyo cyuka numvise utuntu tunyirukamo umubiri wose ariko byashize bohoke mu izina rya Yesu undati ngiye akagurukanje kimoso kari kamugaye nibitugu bihora bisha no mu gatuza none turasenze numva ndaruhutse thank you Jesus undati tumenagura iminyururu iboshye amaguru yacu ncitse intege cyane Imana yacu rero ikomeze kutubohora oh haleluya ikomeze kutubohora cyane undati pastor igifu cyandyaga ariko tumenagura indaro cyakize oh haleluya Imana ihimbazwe ku bwawe ndati dusenye indaro z'abazimu mpise numva umugongo ucitse mpita ntangira gusohora gaza yabo bazimu bave mu mugongo we batumuke undati umubiri wanjye uraruhutse Imana yacu ihimbazwe oh haleluya
Kristo rero akomeza tubohore cyane kandi akomeze atugirire neza. Oh haleluya, tubohoka. Oh haleluya, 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 haleluya. Imana ihimbazwe. Turacyasenga Imana rero. Nagira ngo mwene tata ndabona amasaha yagiye. Oh haleluya, nagira ngo twature intsinzi ku mazina yacu, intsinzi ku biganza byacu, intsinzi ku birenge byacu no ku maguru yacu. Oh haleluya, haleluya. Ntukongere kugaragara ku ruziga washyizweho n'umwanzi. Oh haleluya, ngo ubuzima bwe buhungabane, umwuka buhungabane, icyo wakoraga cyose gihungabane. Oya, ibyo turabyanze mu izina ryose. Aho turatura ubutsinzi tuvuga ngo uhera uyu munsi ntituzongera kubarizwa ku ruziga rwa Satani. Tubohorewe gukomera no gukomeza mu mpande mu buryo bwose bwo kugirwa neza n'Imana. Oh haleluya, Imana rero iguhe umugisha. Mwami Yesu Kristo w'i Nazareti, turatura intsinzi. Oh haleluya, turatura intsinzi, turatura intsinzi, turatura intsinzi ku mazina yacu, turatura intsinzi ku maboko yacu, turatura intsinzi ku birenge byacu no ku ntambwe zacu, turatura intsinzi mu izina rya Yesu, turatura intsinzi mu izina rya Yesu. Oh haleluya, turatura intsinzi aho dukandagiye, intsinzi aho dutuye, intsinzi icyo dukozeho cyose, intsinzi mu izina rya Yesu. Ntabwo tuzongera kubarizwa ku ruziga Satani yajyaga dushyiraho. Oya, ahubwo mu izina rya Yesu, guhera uyu munsi, guhera nonaha, turakomera, dukomeze, kandi turahabwa umugisha. Oh haleluya, mu ngingo z'umubiri wacu turahabwa umugisha, mu bigega byacu turahabwa umugisha, muri gahunda zacu turahabwa umugisha. Uwiteka atanga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, nonaha mu izina ryawe ryera. Oh haleluya, turahabwa umugisha. Ntabwo turabo kuzerera, ntabwo turabo kwangara, ntabwo turabo guhera mu bintu bipfuye cyangwa bishaje. Oya, mu izina rya Yesu Kristo bimenyekane yuko guhera uyu munsi duhawe umugisha n'Uwiteka, tutarabizengurukaho, ahubwo turabakomeza twinjira mu mugisha, turabakomeza twinjira mu mahoro, turabakomeza twaguka, turabakomeza dutera imbere, turabakomeza dusigwa, turabakomeza. Oh haleluya, ntabwo tuzongera kuba bizengurukaho, turabakomeye kandi bakomeza, menyekane. Oh haleluya, ni ukuva mu bwiza tujya mu bundi, ni ukuva mu cyubahiro tujya mu kindi, ni ukuva mu ineza y'Imana tujya mu yindi neza y'Imana. Oh haleluya, ni ukuva mu mugisha tujya mu bundi, ni ukuva mu byiza tujya mu bindi. Oh haleluya, nonaha namamaza kugira neza kw'Imana yacu. Oh haleluya, namamaza kugira neza kw'Imana yacu ku buzima bwanjye. Ndajya mva mu bwiza njye mu bundi, ndajya mva mu butsinzi njye mu bundi, ndajya mva mu cyubahiro njye mu kindi, ndajya mva mu kugubwa neza ninjire mu kundi kugubwa neza, ndajya mva kuri esikariye y'ineza y'Imana ninjire mu yindi esikariye y'ineza y'Imana. Ntabwo nzongera kuba mu bishaje nizenguruka mu bipfuye mu mwijima w'icurabura. Haya, izina rya Yesu, ahubwo nzajya ninjira mva mu bwiza njye mu bundi, mva mu buntu njye mu bundi, mva mu cyubahiro njye mu kindi, mva muri feva njye mu yindi feva, mu izina rya Yesu. Imana yacu ihimbazwe. Oh haleluya, haleluya. Oh haleluya, Satani guhera uyu munsi ugiye kundeba ucanganyukirwe, ugiye kundeba bikuyobere. We n'abagukorera muzajya munyitegereza bibayobera. Nava mu bwiza njya mu bundi, nava mu cyubahiro njya mu kindi, nava mu gukomera njya mu kuri, nava mu buntu bw'Imana njya mu bundi. Oh haleluya, sinsubira inyuma, sinizengurukaho, ahubwo imbaraga z'Imana ishobora byose. Hey haleluya, zirankomeza maze nanjye nkomeze mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 amen. Imana yacu rero ikomeze guhimbazwa. Mwene data, umugisha w'Imana ukubeho cyane. Uve mu mahoro winjira mu yandi mahoro, uve mu bwiza winjira mu wundi bwiza, uve mu cyubahiro winjira mu kindi cyubahiro. Tuzakomeze tukumvaho ineza y'Imana n'icyubahiro cy'Imana. Oh haleluya,
tuzakumveho ubuhamya, tujye tukumva impundu z'amashimwe n'izo kunesha. Oh haleluya, hey, umunsi ku wundi nitwumva amakuru ya mwene data, tujye tukumvaho amakuru meza yo gutsinda, yo kunesha. Oh haleluya, yo haleluya, tuzajye tukumvana amakuru. Imana yacu rero ikomeze kwamamara, kandi ubwo buntu bwayo bwinshi butubeho bugwiriye, buduheshe ibyiza mu izina rya Yesu. Amen. So amen. So amen. So amen. So amen.